nezezwa no kubona njye nawe turi hamwe dufatanyije urugendo kabone nubwo hari abatabyumva iminsi izababwira nshimishwa no kubona tujyana tutitaye ku bidutanya inzozi zacu n'ubushobozi bwacu turi urumuri ku bandi mbona urakarabo keza Imana ishyiriye ku isi uri umugisha wa benshi ku isi ndahirwa kukugira Inshuti bakunzi ba Mfata Ikiganza TV turabasuhuje nanone musanzwe mumenyeye ko ibiganiro byacu ari akagaruka tubazanira abatumirwa batandukanye ariko cyane cyane tukibanda ku mpano z'urubyiruko kuvuganira urubyiruko rutagira kivugira voice of the voiceless la voix des sans voix ngiye turi kumwe rero nitwa Uwamahoro Donati nkaba ndi kumwe n'umutumirwa hano twabazaniye nagira ngo muhakanya atwibwire. Nitwa Shema Aimable. Shema Aimable rero wabwira abakurikiye Mfata Ikiganza TV ese utuye hehe? Mu Rwanda mu karere ka Muhanga mu murenge wa Shyogwe mu kagari ka Ruri. Hanyuma ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 18. Imyaka 18. Ese waba warabashije kwiga Aimable? Narize ariko narayacikirije kuko uburwayi. Wagarukiye mu mwaka wa kangahe niba atari ibanga? Nagarukiye mu mwaka wa 5. Mwaka wa 5 w'amashuri yisumbuye w'amashuri abanza wa primaire. Ubwo primaire n'amashuri abanza kuba dukurikiye. Rero Shema Aimable numwe mu bajene babana n'ubumuga bw'amaguru akaba yarayaga yitabira ibikorwa byaberaga muri Oratorio Don Bosco Kabgayi igihe cy'icyorezo cya corona kitaraza. Uyu munsi rero twifuje kumutumira kugira ngo tuganire nawe atubwire se ubuzima bwe bumeze bute abayeho ate hanyuma kumbuze n'abajene bajyaga baza muri Oratorio bakinanaga. Ese ubundi wabaga waje hano muri Oratorio bakinaga iki? Ndwaye cyane ari narwara. Utararwara watubwira icyo wakinaga hanyuma urwaye? Hari narwara nakinaga umupira w'amaguru. Ariko mu gihe aho narwariye nakinaga umukino witwa damu. Damu urayizi cyane nzi ko nawe wajya bunansinda ibitego byinshi. Ndayizi damu cyane. Ese uracyabona uko kwikina? Ntabwo nyibona ko nyikina. Hanyuma rero Shema ese uburwayi ubumuga bw'amaguru warabuvukanye cyangwa bwaje kuza byagenze gute? Uburwayi bwaje nyuma. Bwaje ryari ushobora kutubwira gusobanura neza ukuntu uburwayi bwawe bwaje kugeraho umugara amaguru ukaba ugenda ukunguko tukubona ugenda? Uburwayi bwanjye bwaje 2017 ukwezi kwa 11 ku itariki 17. Ni ibintu byamfashe nanjye ntazi byari byo kuko byaramfasha kukanya bitangira kungagaza mu mugongo. Mpagurutse numva simpagarara neza kuko mu rugo hari nandi kumwe na mushiki wanjye namubwiye ati rero urabona ukuntu ntangiye kugenda fasha tumanuke kuko nandi ku muhanda. Aramanura tugera mu rugo kunyara nabyo bitangira ako kanya bitangira kwizana no kujya ku musarani nabyo bitangira kwizana. Ako kanya tujya kuri centre de santé. Centre de santé hehe? Yani Muhanga mu murenge wa Shyogwe. Hanyuma mugezeyo rero kuri centre de santé babugufashije iki? Barancumbikiye ijoro rimwe ariko bwarakeye tujya ku bitaro bikuru by'akarere Kabgayi. Nuko rero uburwayi burakomeza wakomeje kwivuriza Kabgayi gusa cyangwa wagiye no kwivuza ahandi? Hashize amezi 4
tuhita tujya CHK. Tumaze kujya CHK tuhamara amezi 8. ubwo amezi 12. ubwo n'umwaka bancisha muri Emirayi yaho ntibyakunda, bahita transfera kujya Bambe Faisal. Faisal naho tuvayo uburwayi bubonetse, ariko biba ngombwa yuko amafaranga twari twajyanye ari makeya, nta na mituweli, bahise baduca 100% ngo no kwishyura 300. turongera turagaruka, nyuma yaho turongera dusubira kujya kuzana igisubizo, turakibona, turaza tugaruka CHK. Tugarutse CHK amara iminsi 4, nibwo nahise njya kuyiseta, barambaga, bamaze kumbaga ngaruka nanone aho narindi, turongera baratubwira ati rero murabona ko ibintu birimo biracamo neza, kujya mu ntuza muri farumasi hari igisentire gifata gutya mu nda, mukandada sentire gifata gutya kigafungirwamo hano. Icyo bari batubwiye ko cyagura hafi muri 30, ariko kubw'ubushobozi 30,000. ubw'ubushobozi bwo ntacyo twabonye, twarakomeje, bahita batwohereza hano i Kabgayi, tugaruka ku bitaro bikuru by'akarere. Ku bitaro bikuru by'akarere ndaharwarira, nkazaza njya muri fiziyo yaho, noneho baza kunsezerera burundu. Bansezereye burundu, barambwira ati rero ni ukuzaza muri fiziyo y'aha ngaha. Fiziyo yaho rero guturuka aho dutuye kugira ngo tugereyo bidusaba amatike menshi, amafaranga twararebye tubona ataboneka, tuba tuyihagaritse, turavuga ati nta kibazo, turadukomereza i Gatagara. Hagati aho mbise ngira ikibazo nshaka kugira ngo nkubaze, ese ufite ababyeyi bombi ku buryo baguherekeje muri izo nzira zose wagiyemo, uvuye kuri centre de santé bakomeza ku bitaro by'i Kabgayi, ukajya CHK, ukagera muri King Faisal Hospital, ufite ababyeyi baguherekezaga cyangwa n'abandi bantu babifashaga? Ababyeyi ndabafite, ariko nabo kubera ubushobozi twakoraga ku nshuti zikadufasha. Ababyeyi urabafite, ariko wenda bombi ndabafite, ubushobozi bwabo bukaba buciriritse, ukaba mwaragize iyi miryango bagenda baguherekeza muri ubwo burwayi bwawe. Hanyuma rero niba nakurikiye neza, uburwayi bwawe bushobora kuba bumaze imyaka igera kuri 4. Ni yonyine cyangwa ni 5? Uyu nguyu turimo ni uwa 4 ndakeka. Uyu mwaka turimo ni uwa 4, ubwo n'amashuri ahise uhagarikira aho ngaho mu mashuri abanza. Rero urabona kuri kugenda ubu umusore, umuntu ufite imyaka 18, utangiye kujya imyaka y'ubukure, hari ubuzima nyine umuntu aba agomba kubamo. Abongereza bakunda kuvuga ngo disability does not mean inability. Kuba umuntu yaramugaye ntabwo bisobanuye ko adashoboye kuba yagira icyo yimarira. Nibyo koko ufite ubumuga bw'amaguru, ariko amaboko ntekereza ko akora. Ese ku myaka 18 hari ikintu waba ubasha kwikorera wenda wicaye igishobora kuba cyagira icyo gifasha, ukabona agasabune, ukabona akambaro? Ndagifite, kuko hari utuntu umuntu apfunyikamo tw'utwambaraje umuntu akora muri deplicato. Utwambaraje, nkabona isabune, nkabona amavuta, nkanarundarunda nkareba niba nabona n'utwo dukweto n'utwo twambaro. Ariko ntago wazarundarunda ngo tugwize ujye i Gatagara kwivuza, kuko kwivuzaho ni menshi. Hanyuma utwo tuntu tw'utwamverope udukora mu biki, udukora gute? Ntukora muri deplicato, izi mpapuro zo mu bitabo kenshi. Hanyuma ukadukora neza, ukajya kugurisha, ukababona agasabune. Hanyuma rero ese uracyakeneye gukomeza kwivuza cyangwa byararangiye nyine warabyakiriye ku bana n'ubumuga, nta gukomeza kwivuza guhari? Oya, kwivuza bwo ndacyakomeza kwivuza, kuko n'ivi ryanjye ry'iburyo ryarabyimbye hano gutya nanga,
ni ngombwa yuko rero nkikomeza kwivuza ariko ku bw'ubushobozi byarahagaze. None kwa muganga baba barakubwiye ubushobozi bukenewe kugira ngo ube wakomeza kwivuza, unyure no muri physio, numvise uvuga physio, ntekereza ko ari physiotherapy naho bagorora ingingo. Ubushobozi bwawe bukeneye kugira ngo ibyo ngibyo biramuke kuba byatungana bwaba bungana gute? Bwaba ari amafaranga, kwivuza kuko iyo turi Gatagara twuntuza twebwe twivuriza ku gihembwe, ntabwo ari ku kwezi, ni ku gihembwe. Igihembwe kimwe ubundi dutanga amafaranga 700,000 kuko ubu narya mu kigo barakubarira naho ugatanga 80, ubwo ni ku kwezi kumwe ukuyeho. Kuvuga arayo kwivuza 700,000 ku gihembwe, hakaba n'ibihumbi 80 mutanga buri kwezi yo kugira ngo mwe mwabasha kubona amafunguro. Hanyuma rero watubwiye ko wacikirije amashuri mu mwaka wa 5 w'amashuri abanza. Ese uramutse ubonye ubushobozi umva watekereza wenda nko kwiga nk'akantu k'umwuga kazagutunga, kuko ntekereza ko muri bihe tugezemo umuntu yaba yaramugaye, si byiza ko wicara ku muhanda ngo usabirize. Ese uramutse ubonye nk'ubushobozi bwo kuba wakwiga imyuga wakwiga nk'iki? Ndamutse mbonye ubushobozi bwo kwiga imyuga nakiga salon de coiffure kuko niyo nakora nicaye. Salon de coiffure wayikora wicaye? Usaba guhagarara? Kuboha imisatsi, gusuka. Gusuka. Nko gusuka wabikora kuko byo ushobora kubikora wicaye. Ikindi kintu wabasha nko kwiga ukaba wagikora neza wifashisha amaboko yawe n'iki? Okay. Ndumva nta kindi nzi. Nta kindi uri gutekereza. Ariko abamugaye njya mbona bakora imirimo itandukanye, kudoda inkweto barabishobora. Ntabwo babishobora buri umuntu abikigishije? Kudoda inkweto ntabwo ari impano yanjye. Ntabwo ari mu mpano yawe. Hari abandi mbona baboha imipira myiza cyane rwose bakoresheje imashini imwe iboha, byo ntabyo washobora? Bijya nabyo na iminsi yashize kuko mfite ntuza mushiki wa papa ubikora. Wenyine we akunda kuza kwa mukecuru wanjye rimwe na rimwe kwa gatandatu akanyigisha bimwe na bimwe byo ndabizi biriya byo kubaho umupira. Bivuze ngo ubonye ubushobozi bwo kubikomeza wabikomeza, none ukiga umwuga runaka ukazabasha kwitunga aho kugira ngo ujye utega amaboko abandi bantu. Hanyuma rero nkubajije ku kijyanye no kuba wadoda inkweto, arambwira uti iyo si impano yanjye. Bigaragare ko hari impano runaka ufite cyangwa wigeze kugira. Ese ubundi ufite iyo mpano? Yewe nkiri muri primaire ubundi nari umuntu ukunda gukora utuntu tw'udukomedi tukanaryoha cyane rwose. Tukaryoha cyane. Bivuze ngo ubonye umuntu ubigufashamo gukomeza guteza imbere impano yawe yo gukina amakomedi wabikora? Nabikora. Ubu rero wenda nitwongera kugira ikiganiro uzabe witeguye kuryo uzadushyiraho nka komedi nka zinga. Uyu munsi mba nkusabye ngo dushyireho komedi ariko ntabwo naguteguje, ariko utaha wenda uzitegura uducishirizo nka komedi nka kamwe cyangwa tubiri. Abakurikiye Mfata Ikiganza TV nabo bavuga bati wa mwana kuko arashoboye, hari n'ufite ubushobozi abe yabasha kugufata. Hanyuma rero umuntu aramutse agushatse, abadukurikiye bumvisha akababaro ufite, bumvishe ko ukeneye gukomeza kwivuza kugira ngo ukire, bumvishe ko wenda ukeneye no kuba wakwiga imyuga kugira ngo misiri imbere uzabashe kwiteza imbere udasabirije. Abantu badukurikiye hagize nk'ushaka kuba yakugeraho kugira ngo wenda abe yakugira inama yuko wakwitwara mu buzima bwawe, n'abamugaye bari buze kukubona bakubwe bakubwira uko babaho uko babayeho. Ariko hari n'abandi bantu wenda b'umutima mwiza ashaka kuvuga ati dufashe uno musore atera imbere. Uwashaka kukubona yakubona gute? Washaka kumbona yampamagara kuri nimero yanjye yo mu rugo, yaba mu rugo yampamagara kuri 0784 37 12.
0784 37 32 iyo niyo nimero cya Tigo yampamagara kuri 072 072 83 37 12 rero urakoze cyane Shema Aimable ku mwanya uduhaye wo kuba wemeye kuganira natwe no kutubwira ubuzima bwawe uko bumeze nuko ugerageza kwirwanaho nubwo ufite ubumuga uburwayi bigikeneye kuba wafashwa ukaba wakira cyangwa se ukaba wabona n'ibindi bintu ukora byatuma witeza imbere udasabirije. Turagushimiye cyane wakoze kwitabira ubutumire. Murakoze nawe. Hanyuma rero ntabwo nakureka wenda ngo ugenda amaramasa, nari naguteguriye akantu k'impano n'ibanga uraza kugapfundura wenda nugera mu rugo, ariko ukomere kandi wumve ko Imana igushyigikiye kuri hafi mu byo ukora byose. Nshuti rero bakunzi bafata Ikiganza TV, mwari mudukurikiye, ikiganiro cyacu nahangaha kigarukiye. Tubasaba ngo mukore like, share na comment kugira ngo ibiganiro byacu bigere kuri benshi, tubashe guteza imbere impano z'urubyiruko no kuvugira abatagira kivugira. Ciao ciao.